Ariko se wa mugabo, reka nkubaze, ubundi ubona umaze icyo utamaye? Ariko se ukundeba nabi, umbwira nabi buri gihe, ugira ngo umahe gute? Umugabo udaba nta kintu amaze, umubwize n'ukuri. Ntabwo ugoroba nazanye irobo y'ubugari. Ntabwo nazanye ibirobo y'ubugari, mbese ntitwayitetse, ntabwo yashize. Nda ntabwo twahaza, ariko jya ubyihanganira, ni ubukene bwanjye. Ariko se reka nkubaze, uzajya unanirwa no kumahera n'ibyo mu buriri bikunanire? Asa, mu buriri ntabwo ngerageza koko. Ceceka, gerageza kwande. Kora wowe. Kwande. Kwa wowe. Nawe biguteye isoni. Ariko rero twakumvikana, sibyo? Kumvikana iki? Ukihangana nyine tukaba tubayeho gutya, nta kibazo, sibyo? Amafaranga azagenda aboneka. Azaboneka ryari? Ngaho mbwira da, mbwira n'igihe wenda mbeho nzi igihe azabonekera. Ubundi nshobora kubona nk'akaraka nyine nkajya gukora ikiyede, amafaranga akaza. Ese ubona uri umugabo koko? None? Kubona uri wambaye ibyo bigofero bakagira ngo uri umugabo. Se wajya ureka gusebya umugabo wawe? Ceceka aho buriya? ngaho. Niba biba byakuyobeye, ntongere no kunsakuriza. Umva, reka nanigendere. Ah, se chérie, njye mba afite ubwoba ko bazanakuntwara. Icara hano, icara hano umbwire. Nose ubundi ubona nazagenda ko nta kintu umariye? Igitekerezo. Baba we, ibibazo ugiye. Icara hano nyine mubwire igitekerezo kandi gifite amafaranga. Urabona abo bagabo, urumva? Abahe bagabo? Ni bya sida ko sinajyaga mbona biza bishaka kugutereta se. Nyine abagabo bafite amafaranga nyine ndemeye. Nyine barayafite. Ndabishoboye. Ntiwabambujije se? Nyine tujye tumenya ubwenge, noneho tukabyaza umusaruro. Gute? Nanjye inzara iranyishe, twajya tubahamagara bakaza, sibyo? Wowe nyine, wowe ukabahamagara bakaza. Kaza hano mu rugo? Ihaza umwe nyine. Kagenda gute? Nyine mukajya mu cyumba nyine nk'umuntu ugiye kumuha kuri gahunda, noneho yamara kwinjira mugahita mufunga, ugahita uvuza induru ko bagufashe ku ngufu, ngahita nza nirukanka nanjye, ubwo ngubwo nyine tukaba duhaye amafaranga. Si amafaranga twabakuramo. Ni ibyo ushoboye gusa, uri kumva ibyo bintu koko? Ese chérie, urumva tudatetse imitwe muri iyi si koko twabaho gute? Gusa ubwo uri kumva ayo mafaranga bazaduha? Bazayaduha nyine, bayatwiba. Nusi umuntu waba wamuteye ubwoba, wamutunzeho inkoni cyangwa umuhoro, cyangwa wamubwiye kumurega ko yagufashe ku ngufu akanga kuyatanga. Gusa ibyo ngibyo nibyo uzabivuga cyangwa niwe uzabivuga? Wowe uzabo nawe uzabyemeza nyine ko bagufashe ku Nyine ngufu. Nzabyemeza ko bamfashe ku ngufu. Utabaze nze nirukanka, njye nzajya mba ndi hafi aho ngaho, ntabwo nzajya mba nagiye kure. Ariko uramenye nyine hatazagira aho mugera mu cyumba mugahita mubirangiza. Muzajya muba mukigeramo. Tukigeramo se ubwo uri kumva yabyemera? None urashaka gutanga? Oya, oya, niba ari ibyo tubireke. Oya, ntitubireke, ariko nyine ntihazagire nyine azanca inyuma. Urabyemeye? Ndabyemeye, kumva icyo gitekerezo ari cyiza. Noneho ndi umugabo. Noneho baye we. Yego rwose. Reka twigire mu nzu, ubwo turaza kuba tubireba. Mami. Kandi Ngwino hano nyine dukore gahunda. Ariko basi nijoro twabona icyo kurya nyine, tutagire ya gahunda. Icara nyine ntari. Si ngombwa kwicara. Bajya duhagarare iwacu. Ntacyo tuzi n'ibitekerezo bigiye guhamagara cyane. Setabwo buriya ni umukire. Cya bizwi na buri gicuruzi wese. kiranguza hariya ku muhanda. Chéri, noneho uriya arayaduha pe. Aho zirari kigera. Njya vuba ariko. Ndacamo. Ahaha, ucishije make ra. Allo? Allo? Chéri, bimeze bite? None ko umpamagaye bigenze bite? Kumana no kumbaza amakuru yanjye usumbaza gutyo. Wabonye ko nimugoroba wanyishituyeho. Chéri, Imana, ibyarangiye ntukabigarukeho, sibyo? Yagiye ngomba kubigarura, buriya byarambabaje cyane. Ihangane chéri wanjye, ahubwo reka mubwire rero, umva. Mbwira iki? Uyu munsi ndi bugushimishe bikurenge. Nshimisha. Reka mubwire. Ko ejo ariho nari nkeneye gushimisha. Gusa iby'ejo bireke, reka mubwire. Mbwira iki? Umugabo wanjye ubu ntawe uhari, yagiye kandi aramara iminsi 2 ataragera mu rugo. Ka kagabo kawe k'agakene? Iyi kariya kagabo, Mana nyagasani! None se nyine nagira ngo mubwire ngo uze tube turi kumwe. Inze. Ngwino gushimishe bikurenge pe. Nijoro nanjye byambabaje, nubwo nyine wabonaga nigira kuriya, ariko byambabaje. Oya, buriya byambabaje, ugomba kwica amande. Ni ukuri amande ndayemeye, banguka. Sawa, reka nagiye kurangura ubu ngubu, ndabona aribwo nikigera kuri botike. Iminota ingahe se ngutegereje? Ah, nk'iminota nka 30. Yego komanda, iminota 30 ni myinshi chéri. Ntabwo ari myinshi. OK, nta kibazo, ndagutegereje, ubanguke. Ndaje mu minota 30, ndaje tubinononsore. Sawa. Sawa, urakoze. Ubwo gahunda ni gahunda. Ese uraba uri he? Gusa naze kugira. Ah, humura ariko. Uzi kugira ubwoba, nyamara mu buriri biba byakunaniye. None stress. Mbwira ahantu uraba uri. Akantu ushyizemo rero. Uraba uri he? Ndaba ndi hano nyine mwihishe, ndaba ndi hafi ye gusa. Ubu se ubu mvugije induru agakubitaho urugi, uri kumva natabarwa nawe? Ariko njyewe uranyure n'urugi narukura. Numva bahagira ndeba. Okay, nta kibazo. Nta kibazo. Nanjye nyine reka mbe mutegereje. Ntari. Aho ugenda nyine. Gusa twabaye dutegereje iminota 30. Oya, reka tube dutegereje, nta kibazo, mu kanya araje. Nari. Nzamukingurire. Meze neza. Wambabaje, wari wambabaje. Chéri, Nimugoroba ndakubwiye wambabaje. na rimwe. Oya. Nyine mbabarire kumbwira. Ubundi ko kariya kagabo kataguha amafaranga abanya afite ubundi. Nyine ndabizi, reka mubwire chéri. Niyo mpamvu nyine nanjye ndaguhamagaye, mbonye agiye kumara iminsi 2 yose, nkahita nguhamagara avuga ati uze tube turi kumwe, Mana yanjye, ngushimishe. 2 day? Iminsi 2 yose. Ataraza? Ataraza. Ndagipfiramo noneho. Ko nawe. Ureba nk'inyambo ugakabya nawe. Ariko nawe. Ariko bana ufate kano gakote ugenda uriho akantu ugategura ugashyira. Eba. Vuba vuba byose, ubundi nkwereke ukuntu ukora neza. Ushimishe, ariko nanone nturihuta cyane. Yagira vuba erega nkumbuye yeye. Gake n'ugenda bikora, sibyo? Gira vuba. Genda gake n'ugenda bikora. Muri mu biki? Ntacyo ndi gukora njyewe rwose, ntacyo ndi gukora njyewe. Narize kwicagingira agatelefone kanjye hano. Nawe nari nizeye ko Reka reka, njyewe ntacyo ndi gukora. Nanjye nta kintu nkoze rwose, nanjye gucaginga agatelefone kanjye. Ahangaha niho usanga ucaginga, iwanyu nta muriro mugera. Wari washijemo. Ubu nakwica. Nyamara njye nta kintu nakoze. Niko usigaye uca inyuma. Nta kintu nakoze Kuva rwose. ryari uca inyuma? Njyewe ndi umuziranenge. Ntabwo twigeze Usigaye uca inyuma. Ntabwo twigeze Njyewe ndi umuziranenge rwose. Wowe ceceka, ceceka. Ndaceceka se kandi gute narengana kandi nyine? Usigaye uca inyuma. Ntabwo nigeze mbikora. Niko uba urifata ugata iduka ryawe ukaza kugira umugore wanjye koko nasoni. Njyewe nta kintu nakoze rwose, nanjye kwicagingisha telefone yanjye. Ndakwica ubu ngubu. Nose uranyica? Nakoze iki? Nakoze iki? Ngiye kukwica. Nose wansaba imbabazi, wansaba imbabazi rwose nimanyuke. Hasi, va mu nzira, amaraso atagutarukira nawe kandi wowe. Nanjye nta kintu nakoze. Nasoni ku mugore wanjye. Nta kintu nakoze. Ku mugore wanjye. Nari naragira n'ukuri kw'Imana pe. Ku mugore wanjye. Icika izosi. Oya, ku mugore wanjye. Nose nyama nta kintu nakoze wa mugabo we. Usanze aribwo ngikinjira nje kwicagingirira telefone. Ngenda ndarengana rwose, nawe kwicagingishira telefone yanjye. Ucaginga mu mugore wanjye. Nanje gucaginga rwose. Nyine ucaginga mu mugore wanjye. None se wa mugabo Akira kino 1000 mubabarira. Nyamara wa mugabo wambabara nkigendera. 1000 ku mucuruzi umeze gutya, kandi nawe ibyawe biraza gusubirwamo. Yewe, yewe. 1000 ntabwo mubabarira, ndamwica. Akira, ariko ucunguka, cunguka. Wa mugabo wambabariye. Akira 1000 mubabarira. Wa mugabo wambabariye, wambabariye. 1000 ntacyemera, akira, akira. Wambabariye wa mugabo we. Fata 1000 isare mike. Ngaho nyica noneho nimba ubishaka. Ndakwica, ndakwica. None basi wa mugabo, reka twumvikane. Basi urashaka amafaranga? Zana miliyoni hano. Miliyoni se umugore wawe? Iki iki? Miliyoni se ndaba ngiye kumukwa ngo mujyane, ngende nimba nawe mujyane. Urazana miliyoni, cyakora yawe 800,000 tushyira hano. 800. None ubu ngubu n'umugore akwiye 800,000 koko? Gira vuba rero, 800 ntabwo uyatanga. 800, basi gira 500 ndiyo ndayaguhaga. 800 ikigo 500 se ni amafaranga? Basi reka nkwereke ukuntu tubigenza, ariko ndeke nigendere, kandi ntuzaneze n'abantu hari aho muri karitsiye baranzi nta. Zana hano, aya ni angahe? 600,000. 600,000, uzi ko nazi kubara, aya ntabwo arenze 30,000 nayabonye, wumva? Basi reka hano yashyire kuri telefone mba mfite. Shyiraho nyine ibihumbi magana angahe? Magana angahe? Magana, ubwo hasigaye 750. Zana nshyireho nimero. 750, gera vuba. Urebe niba yaje. Reba, sana hano, nawe ndakwirukana rega. None se sinakwigera, none se bikemutse? Va hano, ugenda wihuta ahubwo, uracyari ahangaha simari. Wanzaniye rya kote ryawe. Ubwo ugiye kurizana kandi dore ko wasaze, genda wihute. Nawe se wajyambaye hasi. Chérie, mwacwere, mwacwere, urayabonye? Ariko yabigize umurakare koko. Ariko. Urabona ko njyewe nkaza hano iyi bizinesi itarya. Wamaze kurera ubwoba rero, uvuze ngo twica twese. Sha, ibintu ari kuri gahunda ngo ntabibaza. Bisa gucecekesha Reba. 1000. You have received, harya ni received. Nawe ubizi se? 700. Amafaranga ariko y'ibyo yakoreye, byibuke hewe we. Sinjye wazanye igitekerezo. Nimba waragize Iyo nabatera ubwoba se, amafaranga uyabonye? Icyo gitekerezo nacyemera, wowe uyabonye. None se njyewe iyo nakizana, wowe uba uyabonye? Okay, nari kabyemere. Ga twese turuzuzanya. Aya wampaye mu ntoki, ariko ndaguramo akantu. Oya, genda se, zana hano. Ntacyo, turaza gusa. Nyine ma nyine ma yanjye ma ya gwiki. Turaza kubikora, turaza Ngo ntawe ufite? Inzu tuzi ko twashaka kubaka iyindi. Noneho ukabyemera, aze muhamagare. 800, haraburaho makeya. Cyane. Makeya. Alo? Nsanga biteze. Amakuru y'iminsi. Nsanga nari ngukumbuye pe. Ahubwo reka mubwire, wambabare ukaza mu rugo, ko umugabo wanjye yagiye kandi afite kumara iminsi 2 ataragera mu rugo. Nyine yagiye mu gitondo, none waje mu rugo. Ni ukuri ko Imana uyu munsi ndi bugushimishe bikurenge, ndabikora pe. Iminota 40 nawe ni myinshi. Nsanga ni ukuri ndagukumbuye Mana. Iminota 20. Umva, ndaba nateye agatebe hanze rwose, uraza mpita ngukingurira vuba vuba. Okay, sawa, bye. Shit, turayarya. Kanura agapira agatambaro ko kwifubika, ndumva imbeho inyishe. Ah. Ese gute? Gake. Nkumbuye cyane. Icyo kigabo nizeye ko cyagiye. Ubu wigumya no kukivuga, njye ntabwo nshaka kumva izina ryiwe, reka reka. Ushaka kumva izina rye? Ahubwo ni kare. Kari mu we Kare mu cyumba cyawe. Igitanda cyawe kumure kimeze neza. Ariko si iki gitanda ubona gifite ikihe kibazo? Kiramwaye koko. Ariko nyumvira narasubije no kukuterera. Cyane ukora. Nabimenye hakiri kare, ndanoze neza umubiri naho utunganye. Ariko ari kuzutonde. Umukandara mbere. No, wait, stop, shami. Aka ni agasuzuguro ye, mwari mumubye. Bemana wabo kuko ngo yagiye. Sohoka, banza ugende, banza ugende mbere we, aho ngaho, aho hagarara, aho ngaho hano. Niba hasi hasi sha, urugo rwanjye agasuzuguro ngo nyashinga. Nta kintu muzi, urabona atagifunze. Urabona atagifunze. Wari uri mu biki? Uricara wicara ibiki? Uricara wicara ibiki? Vayo hano, jya hino. Nta sono kanca inyuma koko, wamburanye iki? Niko wambura nawe ukuntu wari inshuti yanjye kuko niwe uje kumbangamira bene aka kageni. Ariko ni wanga wampamagaye njyewe. Ko nakwica. Ni wowe wampamagaye. Niwe wamuhamagaye. Ntabwo ari njye wamuhamagaye. Ni wowe wampamagara, aranambwira ati nta nuko unahari. Ese nari kumuhamagara mbizi ko uhari? None se muvana, wambabaye, oya, mvunye, wambabariye ko umugore ari uw'umuryango, si? Iki w'umuryango iki? Umugore Wenda kubabarira gutyo gusa, ahubwo banagufu. Mera neza, mera neza, cyangwa mubitaho mbonye. Oya, Mubitaho mbonye. Oya. Gatega ikibuno. Gusa muvana, ntabwo. Hasi, hasi, jya vuba, nararakara yewe. Oya. Gira vuba, hasi. Uretse. Gira hasi. Uretse. Sha chérie, sha twariye menshi, ariko aya Dore se ko ahubwo nabonaga ari wowe yari ateruye. Urimo uraseka. Ah, ntabwo kigukozeho. Kiriya kintu cya Chérie, Nambaye kugira. Chérie, ntituzabisu waretse kunsebya ko chérie, tuzabisubire cyane kikuriye. Nakubwiye ariko amafaranga tumwore urarebe. Ahantu hatagira imikino. Ahubwo wowe ubonye ahantu utazajya ukinira.